Ya, chuti bakunzi ba Mr. Joy ndamumeze mute nkuko dusanzwe tubageza makuru gatano kuri gatano nuko haje kuvumbugwa ikimenyetso kigaragaza ko M23 yaba yagiye ku musozi wa Kicanga ndetse na za Kirorirwe ndetse utavanyemo na za Rucuro anga muri za Rucuro akaba ariho babanjije kwibanda cyane kugira ngo babashe kuba batangura M23 kugira babashe kuba batangura igisirikare cya FARDC bagihezemo hagati ni mu gihe ibingibi kugenda bitangazwa hirya no hino twifashishije ibinyamakuru bimwe na bimwe bikomeye cyane bikorera mu mpande zose z'isi ndetse bikaba byaje kuba ikibazo gikomeye cyane hagati y'ibi bibazo biri kugenda abibazwa hirya no hino ni mu gihe uyu mugabo Karenda ndetse akaba yagiye kubera ambasade w'u Rwanda muri iki gihugu tugiye kubabwira ubwo yaje kuba tangariza ndetse akababwira ko impamvu umutekano waje ari mukeya mu gihugu cya Congo nuko Perezida Tshisekedi atigeze agira ubwumvikane hagati y'umutwe wa M23 ndetse n'igisirikare cya FARDC ni mu gihe inyeshyamba zikomeje kugenda zikorana n'igisirikare ndetse aho ibintu bikomeje kugenda biba agatera nzamba cyangwa se akarushya nzamba ntabwo twabagezaho amakuru twirengagize ibi bibazo byose biri kugenda biba hirya no hino kugeza na n'izi saha aho ibintu bikomeje kugenda biba ikibazo nshuti bakunzi ba Mr. Joyinda kimwe nk'uko twagiye tugaragaza impamvu zikomeye cyane nuko kugeza kuri izi saha amahanga amwe n'amwe yagiye agaragaza ibibazo bimwe na bimwe bikomeye cyane ndetse akagenda ashingira kuri ubu burangare bagiye bagirira M23 ni mu gihe M23 yatangaje amakuru meza cyane ndetse ayo makuru akaba yaravugaga ku buzima bw'ukuntu babashije kugirana ubwumvikane n'iyi leta ya Congo ariko Perezida Tshisekedi akaza kubyanga ni mu gihe kandi ubu ngubu kugeza kuri izi saha usibye Perezida kuba ari guhangana na M23 akomeje guhangana n'igisirikare cya Uganda ni mu gihe kandi itangazo ryasohotse rivuga ko byanze bikunze Perezida Tshisekedi ko yatanze itangazo risitabaza cyangwa se rihamagarira amahanga yose ko igihugu cya Uganda ko kirimo cyohereza ibisasu bikomeye cyane mu gace ka Bunagana ni mu gihe kandi iyibonagana yari isanzwe ifite amahoro Perezida Tshisekedi ataratangira kuyiyenzaho ndetse bikarangira byose bibaye ikibazo gikomeye cyane nshuti bakunzi ba Mr. Joyinda TV ibasha kugendana natwe buri uko bwije n'uko bukeye asige ubashe kuba wavana amakuru kuri Mr. Joyinda kimwe nk'uko duhari ku bwanyu tudahari ku bwacu basha gukora sabone cyangwa se subscribe like share comment asigaye tubashe kugendana buri uko bwije n'uko bukeye reka tubashe kuba twagana kuri uyu musozi wa bwiza aho uyu musozi wa bwiza ukomeje kugenda upfamo abasirikare benshi cyane ba Burundi ndetse bakaba abarimo bazira kutubahiriza amabwiriza ya M ni mu gihe kandi Sultani Makenga na General Major Wiringoma ndetse na Kanezusi Munyarugero uyu nguyu akaba ari umuvugizi wa M23 akaba yaje kugaragara gaza amarangamutima Perezida Tshisekedi yaje kugaragaza muri iki igisirikare cya FARDC ubwo yafataga ibatayo ya M23 ikajya kubasha kwitabara ariko bikarangira byose bari babirangije neza ndetse ikanatsinda anurugamba shuti bakunzi ba Mr. Joyinda TV basha kugendana natwe kimwe nk'uko n'ahandi wavana amakuru meza cyane yizewe atari kuri Mr. Joyinda kuba duhari nabwo ari ku bwacu ni ku bw'imbaraga zanyu ndetse n'ububasha bwanyu kugezana n'izi saha aho imihanda yose baje kuyigota ndetse hakazamo ikibazo gikomeye cyane cyangwa se fight ikomeye cyane ubwo bamwe batangiye kujya babahagarikira mu mihanda ndetse bakaba bari bagiye no kubigiramo ibibazo bikomeye cyane muri iyi ndege ubwo yari irimo abasirikare b'abafaridese bagiye ku rugamba
ariko M23 nibwo yahise ihabwa amakuru ndetse ikaza kuvuga amakuru meza cyane ya yandi ya nyayo. Reka tubashe kuba twabagezaho amakuru meza cyane ndetse kugeza na n'izi saha, aho igihugu kiri kitabashije kugira umutekano usesuye, ndetse kugeza na n'izi saha aho Perezida Tshisekedi Tshilombo akomeje kugenda avuga ko ibi bintu bimaze gufata indi ntera ikomeye cyane. Tuti bakunzi ba Mr. Joy, ndatwavuze koko tutazigera dutuza mu kubagezaho amakuru meza cyane yizewe kimwe nk'uko duhari kubw'imbaraga zanyu, ndetse kuba twagira icyo dukora cyangwa se kuba twagira ibyo dutangariza kuri Mr. Joy nda TV nuko dufite ububasha tuvana kuri mwebwe, kandi n'inzira zanyu akaba ari inzira nziza cyane zishaka kuba zagira aho zitugeza kubw'imbaraga zanyu, rero nakwe twe tukaba twaziha agaciro. Reka tubashe gushimira abasanzwe baduha support ndetse tukaba twanahita tunaboneraho kuba byanze bikunze uwaba afite ububasha bukeya akaba afite impano yo gukina yaza tukaba twamuha impano yo kuza kuba yaza agakina kuri Mr. Joy nda TV. Shuti bakunzi ba Mr. Joy nda, reka makuru yacu tuyaganishe ku musozo ndetse tunagira n'icyo tubaganirizaho. Ubwo Moyize Katumbi yaje guteza akaduruvayo mu mujyi wa Goma, ndetse uyu mujyi wa Goma bikaba byaje kuba ikibazo gikomeye cyane. Ntabwo twabageza amakuru twirengagiza ibi bibazo biri kugenda biba, ndetse aho abanyamakuru bari kugenda batabwa muri yombi bitewe n'uko ibi byose biri kugenda bigaragara ndetse bikagaragara mu isura mbi. Reka tubashe kuba twagira icyo twabaganishaho ndetse n'icyo twabasha kubabwira tubahemo amakuru mu byo tuzi, nuko kugeza kuri izi saha ibintu byagiye bifatwa indi ngamba zikomeye cyane. Tuti bakunzi, reka tubashe kuba twababwira izi ngabo za Burundi zagiye mu burasirazuba bwa Kongo ndetse zikaba zigiye gufatanya n'ingabo zo kwa SADC ndetse na MONUSCO. Nuko ubu ngubu ibintu bikomeje kugenda bivugwa ko aya makuru ari kugenda asohoka ari amakuru y'ibihuha ko M23 ahubwo ariyo igiye kugana ikabasha kukubita izi ngabo za MONUSCO, ndetse bitewe n'uko bari gufata abaturage baho bakabica ndetse bikaba ari ikibazo gikomeye cyane. Ni mu gihe kandi byagiye bitangazwa hirya no hino ndetse bikaba byaraje kuburirwa igisubizo, ariko M23 nayo ikavuga ati mu gihe banze kuduha igisubizo cyihuse ko tugomba kuzirwanaho. Perezida Tshisekedi ubu kugeza kuri iyi saha nuko yaje gutangaza ko M23 mu gihe yari imaze iminsi irwana itarafata umujyi wa Goma, nuko yabashije kuwafata ndetse ikaba imaze kwangiriza ibikoresho byinshi cyane, ndetse ikaba imaze no gufata umujyi wa Kinshasa, kandi uyu mujyi akaba ari umujyi ukomeye, ariko ibintu bikaba bitangiye kugenda biburirwa igisubizo. Reka amakuru yacu tuyasoreza ahangaya, Mr. Joy nda TV.